atike ntabwo ndakarangira amahane ugira amahane pardon atike agira amahane aline aline gahongayire arambujije ndashaka kubireka aline gahongayire ndamusuje arambujije arambwiye ati gabanya amahane umuhe negativity ze kugitiki yego kuko ugiye kubishyira kuri kukarubanda abafite abafana abafite umuryango utari ubyakire neza yego niba wumva ushaka kunenga the band wijya kuri poste ngo munenge ya DM umubwira uti bro ABCD kosoriki niba ushaka ahubwo uvuga ngo twebwe abantu cyane cyane abanyarwanda dukunda kugaragaza kote negative cyane kusha kote positive kuko ni wakoze neza kenshi ntago babishima ntago babishima niba tuvuga urugero Bruce Melody akoze igitaramo cyiza abari kugaragara bavuga ngo igitaramo ni cyiza kuki bari kuba bake kurusha bagaragaza kuti kwitaramo cyabaye kibi mwagaragaje kote positive gishobora kuba kitarabaye cyiza nkuko uri kubivuga ariko wowe wabyifuzaga ariko undi we yabonye ko ari cyiza reka nubwo njyewe ngomba kubona ibintu nkuko ubibona Ten to Ten TV turizera ko mumeze neza ni R na B ndetse na Jaja umukamezi wakamejeje ngira ngo Mama TK Queen of the Mic. Yes, I'm Queen of the Mic. Meze ute? Ngira ngo urabibona meze neza cyane. Uyumvishe ute kuba ariwe muntu wa mbere ugiye kubana na Jaja kuri Ten to Ten TV. I am so blessed. Nanezerewe cyane ko Jaja yatekeje ati mami ngwino u blessing cyano yacu cyano yange. Numwana w'umukobwa mutoya we have to support her mujya tekereje gutera imbere nawe akagira ibyo yikorera so I am so happy twishimiye rero kubana na TK uyu munsi kuri 10 to 10 TV muri TK cosmetic bimeze gute hari arrivage nshyashya eh nka gift umuntu yashakira Jaja kuri uno munsi yibarutseho Jaja yibarutse byo kuko gutera intambwe nk'iyo kagera hano nkaha ntabwo ari umukino muri TK cosmetics hari murabizi dufite cosmetics nziza za naturel dufite imyenda yo kwambara dufite imyenda y'abana bato nka Jaja nkiriya yambaye turayifite ubwo baraza kumubona ariko ari behind the camera dufite amadila meza dufite imyenda y'aba mama bakuru buri kimwe cyose kwa TK dufite inkweto by the way isha z'ubwoko bwose kandi nziza zigezweho dufite ama training meza y'abagore bivuga ngo umuntu wagera muri TK cosmetics ntabwo yaburi icyo atwara ego TK umwe mu bantu bamaze imyaka myinshi mu myidagaduro nyarwanda ndumva yakabaka hafi 20 abahanzi nyarwanda muri kino gihe ubabona gute urabona batera imbere se urabona urwego bari bariho igihe cy'abarafiki igihe cy'abamuko nikoshwa hari cyarenzeho muri no minsi cyarenzeho cyane ku buryo bonagaragarira buri wese kuko twe twabaye mu buzima bw'abahanzi twakwita kuba biri analog ariko imunsi biri digital abahanzi bose bari ku rwego rushimishije yego abahanzi bakirya gihe barihiringaga kugira ngo bibashe kugera hanga habiri yego impamvu uvuze ngo barihiringaga nuko iyo tutagira rafiki iyo tutagira miss chocho iyo tutagira ba makoni koshwe iyo tutagira the brothers KGB abo bahanzi ba big dom babayeho bakatinyuka ntabwo umuswe ari kuba dufite abahanzi dufite uyu munsi iyo tutagira abahanzi bakomeye bavuze bati tugiye guhangana kirya gihe byari bikomeye buri wese atabona agaciro kabo babita amazina atandukanye hava umwe abazina basagihobe umuntu wese ubona ko yari yagiye ibintu bya muzika ugahita ubona ko ntacyo afite nta n'icyo aricyo ariko uyu munsi ababyeyi barajyana abana babo kwiga umuziki igishuri ryatangiye bahita ku nyundo nubwo se kuko rero ryahereye ariko umubyeyi ari proud yo kujyana umwana we muri iryo shuri kugira ngo azabe umuhanzi abahanzi bariho ubu ngubu barakubwira bati ababyeyi banjye baranshyigikiye abashyiriye agiye nta nubwo ababyeyi bari babashyigikiye birwanagaho so I salute ku bantu nka Rafiki, I salute ku bantu nka Chanel. Ego. I salute ku bantu nka bamakoni ko cyo nkwaru bivuze bitanze bagahangana uyu munsi abana mu muziki bakaba barimo bararya amafuri babandi nabo bahinze. Kibazo cyawe rero rubajije uti umuziki cyangwa se abahanzi bameze batu uyu munsi bari ahantu heza ko abahanzi bacu first of all bari kuririmba ibintu biri ku rwego rw'umuzamahanga. Ego. Bari kuririmba umuziki mwiza ari kuza abahanzi beza. Cyakabiri bafite amafaranga. Birabishyura kamera ntabwo ari nka kiriye cya mbere umuntu yakuzaniraga
akaririmbo ke kuri CD kandi akaza na moto. Hamwe baje n'amaguru cyangwa baje n'amaguru bihiringa ariko ubu ngubu niwe uri kujya kumwishakira sometimes ntana kwitabe cyangwa se ntaguye n'agaciro ariko byose ntacyo bitwaye bapfa kuba bari gutera imbere. Yego. Tike ndagira ngo uyu munsi urumwe mu bantu navuga ko bari mu myaka ikuze ariko bakunda imyidagaduro ndagira ngo umuntu tuganire ku rugendo rwa YouTube abantu baravuze batise Tike kuva kuri RBA no kuri YouTube Tike Cosmetics ibintu byinshi cyane ndagira ngo uyu munsi tuganire ese umubyeyi ufite abana barenze umwe babiri batatu kandi bakuze yabasha gukoresha YouTube channel cyangwa yabasha gukoresha izi platforms ziri social turi kubona uyu munsi nubundi akagumana identity yo kuba umubyeyi ndetse no kuba uwo muntu uri gutanga imanuro kandi uri gutinya abantu kuri izi mbuga nkoranyambaga byakunda birakunda cyane kuko si kuri YouTube gusa akazi kose wakora ugomba gutekereza kutari wenyine ngewe icyo iyo nkoze ikintu cyari cyose ntekereza ko ntari kwikorera mfite umuryango undeberera mfite inshuti mfite abavandimwe bivuga ngo ntabwo ari akakazi gusa wakagombye gutekereza ngo mfite umuryango ahubwo wenda ikibazo cyawe cyaganaga naho nyine no gutekereza ko abantu babona bakorera online cyangwa social media bakabona ko umuntu ugiye kuri social media hari imyaka limit yo kujya kuri social media hari ababita basazi kuvuga ngo Tike avuye kuri RBA yeye baranabivuze cyane abandi bati arabeshya ntabwo yasezeye bamwirukanye abandi bintu byinshi ariko burya ni icyemezo nafashe kandi nzi ko gishobora abantu bake impamvu first of all buri wese nuwa bivuze ndamuzi yanabivuze kenshi cyane mu biganiro bye ariko nabagize amahirwe yo kwikorera yaba ari umugabo yego nta muntu numwe udaharanira kwikorera ari byiza cyane narabiharaniye kandi nshimye imana ko nabigezeho yego ntago navuye mu kazi ntafite aho mpera navuye mu kazi deja mfite TK shop ko TK shop yari ifite almost imyaka ibiri ikora ntarasezera akazi navuye ku kazi ifite plan yuko ngomba kuyitangaza amakuru cyane kiri online kuko nari mbizi yuko abanyarwanda bankeneye yego bagikeneye ibiganiro byanjye kandi nange nkeneye kwinjiza birenze ko tutabeshye rwose y'umuntu akoze neza kuri YouTube igira amafaranga kurusha umushahara wakwicaye asugakorera bisaba gukora bisaba kwihiringa bisaba gukora cyane bivuga ngo rero kujya gusezerera mu kazi nari imaze imyaka 18 ni ibintu na planinze umwaka utari umwe itari ibiri narabipanze igihe kinini cyane ko one day giye kwanza namaze imyaka 10 nari kunumvaga nzamara 10 ariko nongeramo indi 8 bivuga ngo rero byatunguye abantu benshi ku buryo buri wese yabaga n'ibyashaka ngo baramwirukanye abandi bakabishyira muri comment abandi bakabikora mu biganiro byabo bya showbiz entertainment ariko nabo ntabagaya kuko babaga bagira ngo babone audience ariko nanone ikintu nabikoreye impamvu nabikoze ngira ngo buri wese arayibona urugendo rwanjye rwa YouTube narutangiye ari agahinja uyu munsi Moriox Media ifite ahantu igeze kandi ifite na channel itwa The Trends yego nayo iri hafi gutangira kugira ngo ibageza ibiganiro by'impanga nyivuze almost umwaka ariko nzi impamvu yatinze izaza ikora ibintu byiza urumva rero gutekereza kwikorera gutekereza kwicara muri shop nabonaga bitampagije kuko njyewe sinigeze nsezera akazi k'itangazamakuru ahubwo nasezeye ikigo nakoreraga mvuga ngo nasezeye ikigo nakoreraga bishoboka ko nashobora kwicara nyine imbere ya kamera nk'uku byonyine kuba mbasha kuba nabona ibikoresho byanjye nabona cano yanjye nabona nayo ubwayo yari intera yari n'intambwe so ndumva rero ngiye icyo navuga mu bantu byatunguye cyangwa byatangaje iyo ushaka gutera imbere igihe cyose uri sacrifice ni sacrifice ibyo batekereje bati oh yivanye muri leta uze ko nivanye mu sije wijyanyemo abavugaga bati oh yivanye ku kazi sinje bakijyanye arabavuze ko ugiye kubura rama RSSB abandi batese ibyo ni ibitekerezo bya hafi igihe cyose witekereza hafi ntabwo watera imbere yego ntabwo natekereza ngo reka ngume mu kintu mbona hari yashobora kubona inyungu irenze ngo kubera assurance assurance nzayigurira ko hanze hari mutuelle de santé yego kandi nayigurira ikamvuza hanze hari radiant ngiye mbere brand ambassador 10 to 10 irambabarira kuko nta kibazo hanze hari radiant shobora kubona nayo ni insurance bivuga ngo bo batekereza akantu gato ngo eh ngo busengwa arahaze ngo avuye yitesheje rama can you imagine kugira ubwenge gusa butekereza akantu nkarama aho watekereje ngo hari indi ntera nzatera irenze kwicara hasi nkavuga ngo kuko iyo wikorera ubasha kwiplaninga kandi ndabizi neza yuko iyo wikorera ushobora kwinjiza bike bikakubyarira inyungu kurusha ikorera umuntu yego Tike uyu munsi abantu bakunye muri kazi ni kazi ndagira ngo tuganire nyine nk'abantu bari muri kazi ni kazi savings ukora uri kuri YouTube cyangwa income umutungo winjira ingufu babishyizemo ko abantu bagukunda ubona
bigira uruhare ki mu kuba tika ari wa muntu ugikomeye kuko ndahamya ko izina ryawe ni izina rikomeye hano mu myidagaduro no kuri radio show even no kuri TV ese ubuzima bwa YouTube ubona brand yawe yarakomeye kurushaho nka tike ntago nzi niba brand yange yarakomeye kurushaho ko ntago ndakora ubwo bushakashatsi ariko ntago nakwizera ko YouTube channel mazeho amezi abiri atatu yakuza izina ryange kurushaho ndamaze imyaka 18 buri munyarwanda wese wamenye yamenye kuri radio Rwanda ndashima cyane Orenfall yamaye akazi kitwa Orenfall ikagiraho iba RBA ikindi cyakabiri YouTube channel inzisanzweho rusiye ko wenda ntari ifite channel yange ariko nensanga ntumirwa mu biganiro bitandukanye wansangaga ku channels menshi ari nabamuranga kuri ayo channels urumva rero ntago nahita mvuga ngo izina ryanjye rirakuze akakanya cyane hari cyo kiyongereyeho kubera kuko nubundi iyo bambonye kuri channel kuri Morox Media bazabambira bati twari tukuzi kuri Radio Rwanda so urumva rero iriya myaka namaze hari ahantu myinshi niyo ahari yakujije izina ryanjye kugeza uyu munsi kuko nta n'icyasimbura Radio Rwanda nta cyasimbura Orenfall nta cyasimbura RBA na hano nabaye ndi umwana mpavanshaje nabaye ndi inkumi ndi mu myaka yabajaja mpavanga na gutya so na hano nishimira cyane guhamara hano imyaka 18 uhirirwa sometimes kwaharara sometimes kwahabyukira urumva ukahamara iyo myaka yose kandi buri munsi keretse wenda iminsi 30 mu mwaka yakunje batanga buri mwaka sometimes ntunayifate ko ari igihe umwaka washira kudafasha iyo konje cyangwa se muri uwo mwaka ugafatamo icyumweru kimwe cyangwa bibiri ariko n'ahantu ubuzima bwawe bwa buri munsi urugo rwawe ruba rutakuze kurusha uko bari abantu bakoze ahantu ashobora kubagira saa mbiri za mu gitondo ukahava saa mbiri z'ijoro ashobora kubagira saa yine z'ijoro ukahava saa mbiri za mu gitondo ahantu ashobora kuba wagira saa 11 z'umugoroba ukahava ijoro mu gitondo na hantu nyine haba hari mu rugo TK uri umwe mu bantu nkuko twari kumaje ko kare bagiye bavugwa TK ararakara TK ntabwo ndakarangira amahane ugira amahane pardon TK agira amahane Aline Gahongayire yarambujije ndashaka kubireka Aline Gahongayire ndamusuje yarambujije arambwiye ati gabanya amahane kandi ari personality yawe ya ni personality ariko ari igihe sometimes ugira ubireka ukabona nta mpamvu gusa wa mugani ngo ingeso ntikurwa na reka ariko njye ndavuga sinzi yego ntago rwa ndarakara ntago ngiye nshobora kuba ndi kugenda mu muhanda ngo ndakarira umuntu from nowhere gusa sinkunda umuntu nyiyenza aho sinkunda umuntu njoga yego sinkunda umuntu harakarire kubona ka buriyane kara na mama ye cyane avuga ngo uzashomoza nange rero ntago njya nkunda gutorera umuntu ushatse kunyiyenza aho cyakunjoga ukuje negativity tuyijyanamo positivity tukayijyanamo niko nteye numva nta nicyo bintwaye nta nubwo ari amahane mabi yego kuko ntago nshobora gusanga uhagaze mu muhanda ngo nkubite urushyi ntago ushobora gusanga ntakuzi ntacyo dupfa ngo nkwiyenzeho ahubwo abantu babashaka kunyiyenza bashaka hari n'ababikora babishaka kugira ngo banyumve kwa ariko ntacyo ngiye bintwaye TK ufite famiye nziza cyane nabonye mwiza gukora ikiganiro ku Isimbi TV abantu babakira neza bavuga bati wow urateganya ko famiye yawe uri umunyamakuru maze kubona ko content zikorwa urateganya ko hazaba nka family show ya famiye yawe wenda gihe kiri imbere kubera ko urumva ufite abana bakuriye muri ibi bo bari gukorera muri ibi bintu twe turi kwisangamo nawe ukunda ese umwana gusabye ati mama nshaka ko kuri chaine yawe dukora akantu nk'aka n'aka cyangwa se nshaka ko umfasha muri ubu buryo umwana wamushyigikira cyangwa ya namushyigikira ikibazo rero cya mbere cya family show ni ide umaye zayiga ntabwo nigeze mbitekereza abantu baragukunda banagukunda abantu benshi barabinsabye babonye ikiganiro nakoranye n'imfura yanjye ku bitangazamakuru bitandukanye icyo nakoranye na Nunu icyo nakoranye n'umuryango wanjye bakajya bahora babansaba ariko buriya biza hari igihe tuzafungura cyane ahubwo yitwa TK Family na wamenya tukajya dushyiraho amashows atandukanye cyangwa se content zitandukanye zijyanye na famiye yacu ariko ntago turabitekereza TK niki cyaguteye ingufu zo kuvuga ngo mu myaka 18 amaze kuri RBA ekanekeje TK Cosmetic TK Shop nategeje ko itangazamakuru wenda nareka iri analoge nkaza muri digital ukabasha guplanning ibyo bintu hari abo tubona wenda byananiye cyangwa badafite n'uwo muhate wowe izo mbaraga n'umuhate mbega kuba umugore gabo reka nkwesha iyo mvugo wenda urambabarira kuba umugore gabo ufite igishaka cyo guhangana wowe ubikura hese ni kuri
papa wawe wabaye umunyamakuru umunsi ashize nahoze ndeba imipira yogeza ntihubikura cyangwa nabana cyangwa ibintu biri mu maraso yawe nka tike ikintu cy'ambere nemera ko ari inzira y'Imana ntago twe twicira inzira buryo Imana igucira inzira ukayiyoboka neza cyangwa nabi niwe wihitiramo ukugomba kuyikoresha bivuga ngo rongewe nkunda gukora ubuzima bufite intego nabana banjye baganira ndabwiye akora ikintu gifite intego ntago nkunda kubaho ubuzima bwa present nkunda kumenya na future yanjye imeze gute ngo nago yemera abavuga ko ejo batajya hagera nago wumvikana nabo Imana yaduha ubwenge bwo gutekereza urabitekereza ukaba gutibaho sinzi ukuntu ajya bivuga abantu babasenga bati ube ku isi nkaho nkutazayirambaho ariko ntago bikubuza gukora utekereje gutyo nta nubwo washyira abana mwishira nubwo wakwiga bivuga ngo rebyo by'umuntu abantu babitekereza bafite wenda indi myumvire yaba ariko njyewe ntekereza fiture kuko buri muntu wese aba yumva yifuza kuramba kandi akazaramba neza akazasaza neza nagize amahirwe ngirirwa ubuntu butagize abandi bwo kubona akazi nkiri muto mfite imyaka mike ariko nanone mfite challenges cyangwa se mfite responsibility kuko ninjiye mu kazi ku myaka mike nari mfite ariko mfite deja responsibility mfite abana mfite abavandimwe ninjye mukuru bari bureberere ubwo ngo byansabye gukora mvuga nti abana banjye baziga bati abana banjye bizagenda gute ariko umva ngo nari mfite intego yo kuvuga ngo ngomba kugera kuri iki niha imyaka 10 mvuga nti nshobora kuzakora kano kazi after 10 years nkazikorera imyaka 10 mbona ntago birakunda bivuga ngo narabitekerezaga nagiye gusezerera ku kazi mfite maze imyaka 2 mfite TK shop yego ncuruza deja mbibona ko YouTube channel zirimo zirakora mbibona nganira na Sabe nganira nabandi bazifite nganira na Yagonga nganira nabantu bafite YouTube channels bakambira bati bikorwa gutya na gutya na gutya ikindi mfite abana b'abasore bakuru bangana nkawe kamemba bakuze bazi uko channels zikorane nabo bagiye bamfungura channels zanjye bivuga ngo nabo twarabiganiraga bakambira bati nyamara mama ukoze kino birashoboka ko byagenda gutya ibi byose nari mbifite muri plan mvuga nti one day nzava ku ntebe yo kuvuga ngo ndakorera leta nzikorera ariko simve muri kariyeri yanjye nyikorera gutya kandi ni ibintu byoroshye ufungura cyano n'ubuntu nkuko abandi bajye babivuga ujya kuri email ugacreatinga cyano ahubwo ikibazo no kwibyaza umusaruro bivuga ngo rero na nyine uyu mwanya wo kugira ngo nyibyaze umusaruro ntabwo nayo kubasha kwifatanya na kandi kazi nakoraga icyo ni ikindi urumva rero no kugira ngo mfungure shop natekereje icyo nakora ntavuga n'iki cyinjiza n'iki cyubaka basha kugira amahirwe yo kubona abaturukiya banjyanye muri Turukiya kumpugura ibijyanye n'uruhu yego oil skin dry skin uruhu rufite ibiheri uruhu rufite amavuta menshi uruhu rutandukanye ukanyaraye uruhu rufite iminkanyari nk'ubu ngira ngo barabibona ko nta fondo tenisiga aya ma foundation twisiga ama makeup ni ibintu byangiza uruhu rwacu ushobora gukoresha cosmetics z'inatirel uruhu rwawe rugakomeza rurwiza kandi nta kindi kintu wasizeho ngize amahirwe yo kubihugurirwa rero bampa n'amahirwe yo kuma product za mbere ndaziza nambona abanyarwanda barazikunze mpitamo gukomeza ibyo bintu ariko nanyega ntekereza ko ndamutse nanacuruje numvaga ntacuruza amavuta byanyituyeho numvaga wenda nacuruza n'ibindi cyangwa se ngakora ibindi gusa byose ndafite ngo TK cosmetics ntabwo harimo cosmetics gusa ariko harimo n'imyenda naje gutekereza ko n'abantu bambara nshobora kwambara kenda bakambwira ngo ni keza why not ntawuza cyane ko n'abayisilamu niho niyo myemerere yawe n'abantu bazwiho kwambara neza no kwiyitaho kamemo ndavuga nti why not ntakora ibintu mbikoze imana ibimperamwe mugisha yego mbona abakunzi banje abantu barabiyobotse ngize aba client nitamfungura shop gutyo TK ndagira ngo abantu benshi baragukunda mu buzima bwawe nayahe magambo utajya utekerezaho cyane urabizi hari imvugo ziba hano hanze muri societe angasa kiniza ibyari kindi ntawamenya sinzi urabona inzira ntibwire umuntu yego amagambo nkayo ngayo TK niki atajya avuga mu buzima kuko tukuzi nyine nk'umuntu hatana ayo magambo yose sinyanyago ayo ngo byose uvuze sinyamitekereza ariko ndabizi ko bibaho amagambo meza ya TK rero nayahe amotivatike TK ibyutse mu gitondo mbere yuko usari ikintu cy'ambere nkunda kwibwira kenshi kitajya kimva mu bwonko mura ntekereza manekeza ko ngomba gukunda Imana ngomba gusenga ngomba guse bimporamo ko ngomba gusenga shona kuba tara amasara kujya ku musara nk'umusilamu ariko nicaye nkahita nsoma nka dua nkahita
bitewe nda na situation mpuye nayo cyangwa naho nicaye nini cyemwe iduka nabuza abakiriya hari giye mitanga kubita nkabwe komanda uyu munsi ko bibaye saa 8 umva utwo tuntu tumpora mu kindi cy'akabiri nkunda kuvuga nti ah biraza kugenda neza siniyizi nacitse intege siniyizi nacitse intege hari giye bingeraho bikanshikira nkavuga nti imisi ntago isa imisi kambana mibi imisi kambana stress satani nyine yayinjiyemo yego satani yayiteye mu birenge ya minsi yawe nyine kumva imyaka nyine mena naba ariko nta nubwo mbimara ni minota 3 ta numva stress nzikize ku ruhande ikintu nta gutekereza cyane iyo ikintu nari ngikeneye ngishaka nikinkundire mita mvuga ntago ryari igeno ryanje yego imana izi impamvu bitagenze gutya yego imana izi impamvu tampaye kiriya kintu yego byose nkahita mbishyira aho nkicara ngatuze so twa tuvuye ku rugendo rwa YouTube na ubuzima busanzwe no kubihuza ndagira ngo tujye mu myidagaduro hamaze iminsi aba ibitaramo Bruce Melody yakoze igitaramo Adenkule God yakoze igitaramo ariko nyuma yaho agenda havugwa ibintu byinshi muri iyi minsi ari kuvugwa umwiryane muri generation shyashya sinzi ngo fata ku mavuta ari gusenya ibyagezweho Brian nawe ngari kubikomeraho ngabikomeze ese iyi generation aya matiko ari kuvugwamo kugutongana kwa hato na hato kugushondana ibitarabaga mu myaka ya kera wowe ubibona muyihesura cyangwa bifata gute ubundi rero sinjya nkunda kuganira ku bintu by'abandi bantu ariko iyo hajemo gutekereza ngo bibona gute ntagiye kuvuga ngo runaka cyangwa runaka sinshaka kumenyesha ingamazina simbikunda ariko ikintu cyambere gihari ikintu cyaricyo cyose kije mu mwiryane kiba gishaka gusenya yego iyo umuntu runaka na runaka muri kariyeri imwe barimo batumvikana baba bashaka kwisenya cyangwa se babaganisha mu kwisenya urumva rero aho byaba biri hose aba bafite bose bagombye gusenyera umugozi umwe icyo ni cyambere icya kabiri wenda kugutekereza ku bantu nge nkunda kuvuga nti abantu baryana abantu bashondana abantu biremereza umuntu wari wese wihagarara kumva ko afite ibiro byinshi ntabwo abazi ko ejo nejo bundi isanduku yawe ujya gushyingurwa izaterurwa nande wenda ngiye uri gutuka nzaba umwe mu bazafata akaboko kazakora kuri ya sanduku kugira ngo bashe kwegera hari wenda ngiye uri gushonda nshobora gusanga mu muhanda imodoka yakugonza akaba ari ngiye ukorosa agashuka cyangwa akaba ngiye kugeza kwa muganga cyangwa akaba ngiye ambulance yes bivuga ngo rero iyo ibyo ngibyo bitekereje uhita winda gushondana n'umuntu uhita winda gushondana kuvuga ati kuko nta uzi iminota 5 yawe iri imbere ufite iki ntabwo uzi iminota 5 yawe iri imbere uri kumwe nande bivuga ngo rero iki kintu kitwa channels zateye social media zateye ze kudushuka ze kutwereka yuko hari icyo turi cyangwa se araho turi cyangwa se hari icyo turenze uriya ngiye kugira ngo nshondane n'umuntu kabiri gatatu kuma YouTube channel niki ndakureka ukavuga yego kora no kwavuga iminsi bina rwavuga kwese urananirwa urananirwa ukarekera aho ngabuzima gakomeza nicyo kintu cyo nyine mfite sinyasubizanye n'umuntu kuri YouTube ngo umuntu ambwire ngo kanaka yavuki uyu munsi ejo ugenda uvuga iki nawe ejo ndakwihorera ukavuga warasoza kuvuga ukumva yuko icyo wakuyemo wagikuyemo sundo wakuyemo ihe nyungu wagiye hariya wasebeje umuntu wasebeje tijara cyane ubona umufuka w'umucanga wasebeje tijara ibyo yakoze cyangwa ibyo yubatse cyangwa se byagezeho ubona umufuka w'umucira abana we bararya urabitekereza ibyo bivuga ngo ngewe sinjya nkunda kwibanda cyane ku kintu kitamfitiye inyungu yego na gato sinibanda ngo nshyire umutima wanjye n'ubwonko bwanjye ku kintu kitamfitiye inyungu ibi ikintu cyari cyose nkora kiba kimfitiye inyungu inyungu ya mbere ni ihemba nshaka numubano mwiza n'abantu niba kanaka nyitabaje kanaka nkunze kanaka afite mfite icyo namufasha ndakimukorera kugira ngira umubano mwiza n'Imana n'abantu iyo ndiyo ni inyungu mba nkurura inyungu ndi kuvuga sa amafaranga siyo mba ngambirije imbere bivuga ngo ikindi wenda hari n'ababikora kugira ngo batwike simbizi nta rwango behind bafitanye ariko ngiye nakabaye nsaba Imana abari gushondana babe bari gutwika bibatari byo babe nta rwango bafitanye babe nta mashyari bafitanye babe nta matiko bafitanye wenda babe bari kugira ngo bazamure channels z'abandi cyangwa bazamure amazina yabo nabyo birashoboka ari ubona ushaka kuzamura izina ryawe ukavuga utireka niteneke ku muntu runaka kugira ngo wenda muvuge mwiyenzeho babyandike babivuge nange iryange rizamukiremo vuga ngo rero nasaba Imana niba abari gushondana muri iyi minsi muvuze wenda byaba ari ugutwika bitari byo
Uko bibaye ari byo byabibabaje nta muntu ugomba kugirana n'undi amatiku amashyari amahane amahane yagiri hari impamvu ariko ya tike ujya wemera ko umuntu like agira negative comment ariko wenda ari nko kuguhugura kuvuga no bitagenda kuri tike kugira ngo bive misomo wana myidagazo byo bimaze iminsi bivuga ati Bruce Melody yakoze nabi ati kandi Ben Amedi baramurusha ese abantu bakwiye kwakira positive vibe gusa cyangwa oya na ngo ari positive vibe gusa ariko niba ari negative egera nyirubwite kukura muzi umuhe negativity ze kugitiki yego kuko ugiye kubishyira kuri kukarubanda abafite abafana abafite umuryango utari ubyakire neza yego niba wumva ushaka kunenga the band wijya kuri poste ngo munenge yego ya dm umubwira uti bro A B C D kosori iki kugira ngo wasome yikosori ariko niba ushaka kunenga TK nyegera umbwira uti wejya muri comment kuko comment nakiri bumukumarire nta nubwira ibutume ngiye nikosora ahubwo mfacinga cyangwa se yamagara nimero yange cyangwa se nyandikira DM yego umbwire muri DM uti ngiye nkunda negativity nkunda negative comment nkunda n'umuntu nkosora ariko me and you mukinyabupfura nkosora umbwira uti ejo ntabwo byagenze gutya wavuze nabi wakoze nabi urumva yego ariko ntabwo ujya kuri page iriho abantu imiliyoni imwe cyangwa 300 cyangwa 2,000 ujya gushyiraho commentaire tukana cyangwa ivugana erega n'abataza na negative ahubwo bakazenda batukana yego akugira ijambo rigusesereza muri ya comment harajyamo umwana wawe muri ya comment harajyamo umugabo wawe muri ya comment harajyamo umuntu ugukunda ahubwo izo negative dutanga nese ngiye kugira ngo nta bantu njye ama negative ariko ngiye ngusanga DM yego Niba ushaka ahubwo uvuga ngo twebwe abantu cyane cyane abanyarwanda dukunda kugaragaza kote negative cyane kurusha kote positive kuko ni wakoze neza kenshi ntago babishima ntago babishima niba tuvuga urugero Bruce Melody akoze igitaramo cyiza abari kugaragara bavuga ngo igitaramo ni cyiza kuki bari kuba bake kurusha bagaragaza ko igitaramo cyabaye kibi mwagaragaje kote positive gishobora kuba kitarabaye cyiza nkuko uri kubivuga ariko wowe wabyifuzaga ariko undi we yabonye ko ari cyiza reka nubwo njyewe ngomba kubona ibintu nkuko ubibona njyewe ushobora kuvuga uti wowe byagenze nawe ariko wenda njyewe mbona ko byagenze neza bivuga ngo rero njyewe iyo abantu bajene bakoze ibintu koze ibitaramo iyo bakoze igikorwa nkunda kubijyana kuri kote positive kugira ngo bimuhimbaraga iyo muhaye kote negative ubumuca intege muhimbaraga ariko ni muhura wenda mu muhanda kuko muziranye uzamuhe uzambwira uti mwana hari akantu katagenze neza cyangwa se musange DM zirakora DM zirasomeka bivuga ngo rero umuntu ushobora kuba yakora icyo kintu ntabwo abagamije kugukosora ahubwo abagamije either kugusebya cyangwa kugaragaza ukundi kutari kwiza cyangwa we kwigaragaza yuko afite ubwenge cyane kurenza abandi okay uyu munsi mu myidagaduro abantu bavuga ko Ben Medi Bruce Melody King James n'abandi bahanzi bari ku ruhembe rw'umuziki nyarwanda niye message waha buri muhanzi kugita cyo kwako Ben uramuzi kuva za 2008 abagabo buvuze gusa cyangwa bose muri rusange bo urumva kuko waharamazina uvuze nuko uvuga impamvu zayo mazina nibo bahanze tuvuga ko wenda umuziki wacu muri iyi minsi bari kugenda kuri mpuzamahanga ubwo mfashe nyine iyo generation kuko isa nkaho yegeranya ku nyuma yabo hari abandi hari ba Kenny Soul hari ba Gabiro Guitar hari ba Confi n'abandi batandukanye ndagira ngo izo generation uko ari ebyiri zitandukanye urumva wabaye muri generation ya ba Ben ba Medi ba Tom Close wenda nuko batagikora muziki cyane ba Knowless Butera n'uyu munsi ba Confi baje ubareba wumva indirimbo zabo urazikunda buri generation niye message waya kuko bose hari potential bafite cyangwa hari byo wabonaho uvuga uti wow umuziki wacu ntabwo ndivuga amagambo arenza abiri generation ya mbere yabanje irimo abasaza buri wese areberaho umuziki abo ngabo twita abasaza bageje umuziki wacu ku ruhembe nkuko warubivuze I salute you generation iri kuzamuka kuhaje ubona we babana gute kuko bagomba kuba ntabwo ari abahanzi gusa rega bagomba kubana neza byanze bikunze nta mpamvu yo kubana n'umuntu nabi ntayo nta nubwo nkigikira umuntu uza asenya ibyo undi yubatse ngiye nshobora kuba ndi umunyamakuru munsi imibaze y'imyaka 18 20 20 n'ingahe hari undi mwana ushobora kuba ashaka mikoro ariko ntabwo ashobora kuza agaragaza twatwitse sawa mwatwitse ariko hari inzira ngiye naharuye kugira ngo wicare kuri ntebe hari inzira naharuye kugira ngo wicare kuri iyo mikoro uyu munsi umuziki ugeza ahantu heza EAP ya Bubu iri gutanga amafaranga meza ama studio ari kurya amafaranga meza kubera ko hari abavunitse kugira ngo bigere kuri uru rwego yego
ndizera ko ntari umproducer waza kano kanya ngo azasuzugura lek lek ntago bishoboka ntago hari umproducer wakucyara kano kanya ngo aze aca amazi lek lek oya nawe ubwo n'urugero nari ntanze so ngira ndibaza rero ko nabantu muri kariyeri zose zagombye kuba zubahana hari abasirikare yo natubwiye tujye mu ndi kariyeri yego cyangwa dufite abasirikare cyangwa se mbiti ngabo yego zagiye ku rugamba zibohora igihugu kigira amahoro uyu munsi turishaye umutekano yego abenshi barahakomerekeye nta maguru bafite abandi nta maboko abandi bahasize ubuzima uyu munsi ari generation nshya y'ingabo ziri kwinjiramo yego bazaza baca amazi abandi batugirije ahangaha turi oya nago byakunda ubwo n'urugero rufatika nari nguhaye yego ntabwo azaza ngo avuge ati ngiye kuko ndi umwana muto aba ninjiye mu ngabo aba mise nambara amapiti runaka ngo usuzugure wa wundi warwanye icyenda na kane urwanda rukabohoka kabarara mu ishyamba kahati imbaraga ariyo twitara mbese wa musi uvuga uti umuntu akotanye kugira ngo aha yankotanye yo mu ishyamba ahantu turi uyu munsi etaje igihugu kirasa neza we are so proud to be Rwandan hari abana b'imyaka 20 na bari guhamagarira kujya mu ngabo yego kubera ko birakwiye ko bagira ingabo zifite imbaraga kandi zifite amaraso mashya navuga ngo who is who yara naramusanze mu kazi akamfata akaboko akanyereka mikoro akambwira ngo editing bayikora gutya mikoro bayifata gutya hari ibintu bidashoboka ni ibintu twirengagiza kubera ko turi ku isi hari n'udukora kubera ko turi abantu hari n'udukora ko dufite kubera ko turi abana dufite imyaka mike ariko iyo uryamye ukabutekereza ugashyira ubwenge ku gihe ubona bitari bikwiye yego umubano wakagombye kuba mwiza uyobowe n'icyubahiro first of all ubaha wa muntu wagutanze mucyo urimo yego kuko urugero ni nko kubyara umwana uyu munsi waramubyaye uramurera uramuzamuye we mama subundi uvuze iki nawe je arabyaye akumva ko birangiriye aho ngaho ko birangiriye aho ngaho bwango rero buri generation izamuka igiye yubaha generation yasanze kuko ndizera ko na generation bavuze mbere ntabwo yasuzugura agasuzugura ba urugero nka ba The Ben yego nkuko wari ubavuze na Medi na ba King James ntabwo basuzugura Rafiki na ba munyanshoza na KGB Rafiki KGB Big Dom ntabwo basuzugura Impara ntabwo basuzugura Makanyaga aho ngabo nyine ni generation igenda isimbura n'igenda isimburana bivuga ngo rwo buri generation igenda izamuka ni yubahe iyo yasanze koko hari mu kintu twaga dukina muri primaire wo guhana gati sinzi ni buze ndawuze umuntu akaguhereza gati ukiruka akagahereza mugenzi wawe wowe ndiwe waguhereje gati hakurikira gahi cyakurikira ko mwubaha kuko iyo yiruka nkaga cyane akakaguha bataramufata yabaga bayi intwari yego yasti ni uguhereza nyagati rero mu byo dukora byose kubgawe rero wumva ko covid generation kuvuga ngo ngiyewe ndu musesenguzi runaka ngiyewe nkomeye kuri runaka izo conflict kubgana runaka wawe mukomereho ariko wubahe na wa wundi runaka wawe Konfri ni iki ko turi kwisi twese tuzasiga iyi si ngenzi nzayivaho ryari kuburyo njya kugirana ikibazo n'umuntu runaka kandi yere kuko ndi umwemera w'idini ya Islam no muri Quran byanditse ko yego imana ntago izakubabarira utarangiza ikibazo ufite na mugenzi wawe yego kapisa ni ufite ikibazo na mugenzi wawe musaba imbabazi maze usaba imana imbabazi bivuga ngo ibyo byagaragara konfri fite uyu munsi niyo kurwanira ibyisi guys izina tuzarisika kwise tugende twemye nyuma y'iminsi mike ryibagirane Jay Polly ntitabye imana ejo bundi cyane amezi sanga hashize hari posti ukibona oya hari statiza abantu kibona oya bivuga ngo uruyo nari ngo hahirwa hafi nyuma y'iminsi mike tugushyizeho ubutaka abantu barakwibagira usigara nyine mu mitima y'inshuti zawe usigara mu mitima y'umwana wabyaye cyangwa mu mutima w'umubyeyi uzakwibuka cyangwa yabo wagiriye neza ariko babandi wahaga content kuri YouTube barakwibagirwa ako kanya nta n'iminota nta n'amasegonda ngo bagutekereze so TK kuri abo bantu nyine tubona nyine twinze kuvuga amazina yabo urabakurikirana nihe message wenda wabaha mbere yuko tusanga abasoza abantu nyine nkabo ngabo batumva ko like niba ngiyewe mfite side ngomba kuyikomera nago nago njyamenshi ni ngamazina nabwiye abantu muri rusange wowe niba ufana Kiyovu wisuzugura umureyo yego wowe uri umuyovu nkanjye wica amazi umureyo kuko afite uburyo ahisemo ahisemo icyatsi n'umweru ahitamo ubururu n'umweru muzahurira mu kibuga mu kine ariko nta mpamvu kuko hari n'umuhanzi uje kuririmba ngo football is not what football c'est pas la guerre c'est pas la guerre ngo football ntabwo ari intambara niyi show bize turimo ntabwo ari intambara
simbarara ku muhanzi wawe umukunde umwubahe umpostinge umusupportinge ariko wowe gusuzugura udasupporting murekere undi muntu azamusupporting ariko utagiye guca amazi byakora eh kuko ufite wawe yego tike muri showbiz ndi gute umukobwa nkajaja pandi batandukanye bakuye kwitwara umuntu bimaze imyaka 18 wagiye mu itangaza makuru uri mutoya ni gute abigitsina gore bakuye kwitwara kuko harabazo ndafite imyitwarire itari myiza ngakavuga bati se ruswa y'igitsina abandi bati ushinzwe ndakambivuga uko nguko cyangwa imyitwarire itari myiza ubundi nihe nama wagira umukobwa wari wese ushaka kuza muri showbiz nk'umu DJ nk'umu cameraman nk'umu nyamakuru cyangwa undi wari we wese niye nama wamugira ngatike we maze migi ikintu cy'ambere gihari nkunda kugira abantu no kwiyubaha no kubaha mugenzi wawe yego iyubahe wowe ubwawe we respecting kuko nugenda mu bintu tiyubaha buri wese agufa akwakira bitewe nuko wamwiyeretse yego nujya ku muntu umugaragaza ko utiyubashye nawe ntago azakuba bivuga ngo rero niba ushaka gukora ikintu cyari cyo cyose aka kazi dukora ka showbiz ni keza tugakora tugakunze keretse uje kugakora ufite ikindi kintu urugamije yego ufite ikindi urugamije kuvuga ngo ngiye kwigaragaza simbikunze nka jaja ndamushimira cyane kuba akunda akazi akora yego ari hiringa ari nyuma ya kamera uyu munsi afite TV ariko akavuga ati nzajye nyuma ya kamera nshaka umuntu ukora umfasha nabifashanye nundi naze atera ikirenge muke ushaka kuba DJ udije amasaha ya ninjoro udije amasaha ya ryari amasaha mabi buri wese ashobora kuba atinya cyangwa akayagusuzuguriramo ariko wowe kuko uzi icyo ushaka respect to yourself hari aba DJs hano hanze biyubashye kandi babakobwa ari respected biyubashye nyambaro ye ibikorwa bye imvugo ye icyareba ni mixer na mashini agakora akazi agata yego hari abanyamakuru nabo nuko hari abahanzi nabo nuko buri kimwe cyose rero cyugiyemo uko wiyeretse public niko izagufata nubiyereka kuri igisare bazagufata nk'igisare nubiyereka kuri umuntu wiyubashye ushaka kugera ku ntego ufite bazagufata n'umuntu wiyubashye ushaka kugera ku ntego ufite bivuga ngo rero abana abakobwa buri kazi kose hariho kose ikintu cyambere iyubahe ihagaciro n'abandi bazaguha agaciro tike tugaruke gatoya mu bihe by'ubuto bwawe nshingano ari nyinshi ufite inzozi zo kuba umunyamakuru nkuko papa yari umunyamakuru avuga uti hari ahantu papa yicaye ngomba kuhicara iyi ni legacy ya famiye icyo gihe wumvaga umeze ute ibihe byari bimeze gute muri icyo gihe kubatabizi kuko imyaka 18 internet yari ifite abantu bakeya abantu bumva radio ari ibintu ari nko kujya mu ijuru wowe uri kuri radio wumva uri mu ijuru byaga bimeze bite cyo nanirega namaze icyo gihe nago ari ubu ngubu kuko ubu yamaze kuba 20 18 niyo namaze kuri radio Rwanda yego ariko naje kuri radio Rwanda nari maze imyaka 2 nkorera radio imwe muri Tanzania yego none yamaze imyaka 20 icyo gihe muri 2010 muri 2020 ubu navuga ko maze imyaka 21 mfite mikoro mu ntoki zanjye cyangwa se ndi umunyamakuru ikindi ntabwo ngiye nigeze ntekereza cyangwa se ngira inzozi zo kuba umunyamakuru byanyituyeho ubaga inzozi zo kuzaba ikindi ariko papa wanyamaze kwitaba imana ndeba hirya ndeba hino ndagase ndakora iki ariko nkumva mfite umuhamagaro wuko ngomba gukomeza akazi yakoze icyo nabikoraga numvaga nyine ushaka kwiryo zina rikomeza kuvugwa yego nicyo niba ari ubwari ubwana niba ari ryari ishyaka ryanjye ariko numvaga izina rye rigomba gukomeza kuvugwa numvaga mbishaka ko rikomeza kuvugwa ubwo ngira amahirwe rero mbigeraho ni igitangazamakuru muri Tanzania nari nsigaranye umubyeyi umwe mama wanjye n'abavandimwe tuvukana baransupportinga baransunika yego ubwo ngore nabonye akazi ko gukora ko gukora niga yego kugira ngo basha kuba nabona nange ibyo nkeneye aho naho mu gihugu nabagamo yego ngarutse mu Rwanda mbona akazi bivuga ngo rero nabyinjiyemo papa wanjye amaze kwita imana ko mbere yaho numvaga wenda nzaba ikindi ariko ntarinzi ntabwo ntari inyiza ariko numvaga ari ikindi kintu nzaba kitari ku umunyamakuru ariko urya ngo icyo uzaba ntaho kijya yego imana yamitiyemo ino nzira ndayikora nshima imana ko nayikoze neza abo naba narakomerekeje mu kazi kose nakoze iyo myaka I'm so sorry yego nabo twabibanyemo neza tukibibanamo neza tukomeze kazi inaendelea tike muri icyo gihe papa wawe yamenyekanye nk'umwana mater mwiza umuntu uzi kogeza umupira bien bimwe nyine uvuga uti wow uyu mupira rwose yego nago wigeze wumva wowe agitangiraho ngo la salale nago wowe wigeze wumva like wakugezaho nk'umupira kuko
umva wari ufite ishyaka rya papa murumuna wanjye yarabigerageje yakoze kuri contract FM yego Mariam Kabendera cyangwa se Mamu abenshi bari bamuzi yakoze imyaka isaga 7 nawe abivamo ajya mu kandi kazi we yinjiramo yinjiye mu gisate cya sport arabishobora arabibasha ariko burya ntago ngiye nkunda gufosinga ikintu kitandimo nuko ngomba abantu benshi barabingireho inama bayive bucyana abo bagatare batari kuri tukugiana kuri stade ukogeza mu giswahili bla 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 ariko ntago nabikiragaho umutima cyane ko ntago byari byanjye ikindi cyakabiri ngende umufana w'ikipe ntajya mpisha kandi nemera kandi no nkumva bafite condition yuko ubunyamakuru w'imikino atagaragaza amaranga mutindaga ndavuga nti sinzabishobora so ntago nyine mbitekereza kuvuga ngo nabo umunyamakuru nabaye ho umunyamakuru w'imikino gake ariko nabwo nabaga nasigariyeho umuntu nka Yves yagiye muri konje hari ikiganiro cy'igiswahili cy'imikino cyabaga kuri Radio Rwanda bakakima ariko cyagaruka kugitegura nkavuga ibyavuye mu mikino nkasoma amakuru y'imikino ariko sinigeze mba kuvuga ngo ngiye kuvuga umupira numva gatari ibyanjye kwa nanze kubyiforosamo ngo kuko papa yabikoze ngomba kubikora amaherezo mbikore nabi nagiye mu byo nkunda kandi numva nishimiye ari byo entertainment yo kwentertaining umuziki niki ubona mu myaka 18-20 maze mwitangaza makuru kikavuga ati uyu numurage wa papa papa kuyakoraga ibiganiro ko yitwaraga iki nicyo kintu nasigaranye kuri papa wanje kubiryo ki nabuzukurube iki kintu nabo batazagitakaza cyane ko ababyeyi babo mama arimwe mugira uruhare mu myitwarire ndetse n'ubuzima bw'abana abagabo twe tubyara ni iki kintu ikintu cya mbere numurava uko abantu babona nihiringa uko bambwira bati ukunda gukora cyangwa iki papa wanjye niko yarameze yihiringaga cyane rero umunyamakuru ujya kuri tere kuzana ibiganiro yahoraga agenda yatahana inkuru nziza we rero yari cyane mu gisate cy'amakuru yatahana inkuru nziza ukabona arishiye kabwo ati uyu munsi nayikocoye kabwo ati muze kuba kuri radio mbese ya wabonaga ko abyishimiye byakora icya kabiri ni ijwi panje yagiraga ijwi ryiza cyane cyane ariko abari babizi yarafite ijwi radio radiophonic abantu banyumva bambwira ko nanye mfite ijwi ryiza abanyumva so nge simbizi gusa panje afite ijwi ryiza yagiraga umurava yakundaga akazi akora cyane ku buryo ntago washobora kubona papa dafite ikaramu na agenda yego yarabigendanaga akantu kose yacaga ngiye twacaga ku kantu wenda turi kumwe dutwaye ntabona arahagaze wenda aranditse nkabuga se kubeye cyatangashwa kubama inkuru wendejo nijo ni nahagaruka yego ngo gukora bintu ko bahinzira uba yakoraga inkuru za inkuru ariko zisesenguye kwa kandi yakoraga radio mpuzamahanga yakoraga BBC urumva yahoraga buri gihe cyose atekereza yashobora kuba yareba ari kweto jaja yambaye agahita nako rwavama inkuru atari ko nkabura ari kweto rwavama inkuru kandi wabona ari kweto rusanzwe yakundaga ibyo akora yagiraga umurava cyane Wow. Tike uyu munsi muri playlist yawe. Umwe mu mama bishima. Yego. Ani zi ndirimbo wumva cyangwa ni yeje neka katwe kuvuga indirimbo yenda abantu batavuga ngo bahanzira unaka se kuki se runaka kandi gukora neza bitewe ndana abantu bakunda. Ni ihe genere muzigezweho cyangwa ni za kera kuri tike zitabura muri iyi minsi. Muri generation dufite ubu cyangwa generation yihe zose zivanze. Zose tuvanze. Ya generation zose ndazikunda. Zose ndazikunda kuko ari giye tuvuga generation tukibagirwa ko twagize abahanzi nyine na uze mvuga kera nka bakeje binabandi nubwo tutafite indirimbo zabo ubu ngubu ariko iyo Chanel yasohoye indirimbo iba ari nziza ndayumva Rafiki afite indirimbo nshya Big up cyane musaza afite na album by the way afite album yose afite indirimbo nshya nziza mparaye ariko iyo nicaye wenda tubwe nko mu modoka cyangwa ndi muri shop narakoze nka playlist yo kumva ntabwo ashobora kubaho kubura indirimbo ya Ben ntabwo abura indirimbo ya Medi ntabwo abura indirimbo ya Alpha ntabwo abura indirimbo ya Ivampano yego ntabwo abura indirimbo ya Ariel Ways ntabwo abura ho indirimbo ya Alin Sano yego ntabwo abura indirimbo ya Mbonyi Israel indirimbo ya Line nta ndirimbo ya Line gahongayire ginshika kuko indirimbo ze zose zaba zifite ubutumwa bwiza ntabwo abura indirimbo ya Niyo niyo afite indirimbo yitwa Ishyano yasohotse ejo ariko yamaze kujya mu matwi yanjye na Kamerudi numvise ari nziza cyane na Kamerudi kari kungarukamo so urumva rero nabo ntavuze ariko generation zose nzikoramo kuko indirimbo ngiye biterwa nuko imeze sina
sinakumva indirimbo ngo kuko ari mbi ngo kugira ngo nyumve cyane cyangwa iki indirimbo nziza burya munyarwanda bavuze ngo keza kariguru namwe muwa mubizi nta munyarwanda utarabyinye myvo ya medi nawe nawe kiriya gihe yari igezweho kandi harawe nta munyarwanda utarabyinye ndabigukundira yamano yego izo ni indirimbo zihora zikugarukamo ariko muri playlist izo indirimbo zose nziza zuba ku mubiri ubwenge n'ubwonko ya zose ziba ziri kuri playlist tike turi gusoza atozo turi mfite wakomeje ku ndirimbo za Ine Gahongayire na Israel Mbonyi nago abaslam bo kumva ngo kunza indirimbo ya Mbonyi usengera kwa masasu nago bari bukurebe nabi indirimbo no kwemera no gukunda imana ni ibintu bitandukanye indirimbo ni indirimbo ya akimana yo ni imana imana yo ni imana imwe okay adusoza kwemera kwanje nago navuga ngo eh kuko nemera gutya indirimbo za line ndo hakana ko zisana imitima y'abantu indirimbo za Mbonyi ndo hakana ko zibyinitse niba nkunda kwibyinira niba nkunda gutima wanjye kusanika yego kuki nta ku indirimbo vuga ngo ro kwemera kwanjye ngiyewe mparanira nemera nukubohora umutima ntago kuri kururimi nzaririmbisha yego tike rakoze cyane ka tugushimire kuba wabaye umutumire wacu uyu munsi niwe wambaye twakije kuri 10 to 10 TV wow ubwo rero twize kuza kubona mu ndi biganiro kandi success nawe mu byukora ubwo abakunzi ba 10 TV twizere ko ibintu byagenze neza jaja yarahabaye mu kamezi wa kamejeje rukumbi mu kamera mani kazi ego ni umugabo wo mu kamera mani kabisa ndamukunda ubishoboye kandi rukumbi wenyine nange narimerwa tukatubashimire naho mu bindi biganiro by'ubutaha imana ibaho umugisha murakoze cyane big up cyane